Urashaka ko nkujyana cyangwa urashaka kuneza impanuka? Ushaka kunjyana none se ubwo kuba nkuhagaritse, urumva nshaka ko njyewe nkoresha impanuka? Nuko ubwo iki gihe nuko umutega abantu benshi, ugafata igare ukarikura nk'aho ari iryaso. Bite bya ugiye ahagana he? Ngiye ko uranjyana ku gatanu. Gataje kahise. Ariko wamunyoye bundi njyewe. Ayo mvuta utangiye no kunsirira ngo ndi umunyu. Urenze n'umunyu, nakubwiye ngo njyana ku gataje cyangwa ubwo. Kuri igare akaba mwajye mwumvikana, mwajye. Banza unjyane aho nagusaba. Ndatera urushyi nduguhome, ndatera urushyi. Atera nde? Ndakuri igare nigendere kabisa. Ntabwo ndekuye. Njye ntabwo njyana. Ariko abanyo musigaye mwubaho. Rubanda bara muranashoboka, ugatinya ukanyita umunyu. Urenze n'umunyu. Ako mukobwa urashaka iki? Vuga aho ngaho, ndavuze ngo uri umunyu. Ngaranzibishije ndagatora mama wishwe na ruka. Oh my God. Muko ndakwiyamye, nkubwira ati rekura Ndakubwira igare ngo ntabwo rya so wanyu. Rekura, ndekura igare. Ko mbara irya so wacu, njye nyine ndaba ndirekura. Rekura, natagukubita urushyi natiterura. Urukubita Nakagukunda ubundi se narukubita, ariko nta n'akanyama wigirira sha. Mbese kuba uzi ko nta nyama ngira njye? Ndekura igare nyine. Ntabwo ndekuye, wambwiye ngo ni irya so wacu, wenda ndaba ndirekura. My God. This man. Ariko umugabo w'imbwa buracyabaho. Wari ku igare kanjye. Ntabwo ndekuye. Wandekura igare. Ntabwo ndekuye. Wandekura igare. Kandi ari irya so wacu, ndaba ndirekura. Gusa ukomeze urifate aho ugeze, kubizi ko amasaha ari kugenda. Njye nta naho nari ngiye, uriya ndi kwitemberera se. Ntabwo nabuza. Njye nari ndi no kwitemberera. Komeza wandekura igare ngaho, aho hantu ntabwo batanga. Ibyo koza ntabwo nkurengereza byiza kuko ni hafi. Ndagatora mama wishwe n'ihene. Mama baramutoye. Wera. Ariko iyo b'iki gihe basigaye bubahuka. Ababyeyi banyu mwarabatoye cyangwa barababyaye? Twarababyaye, twarababyaye. Waramubyaye wowe cyangwa? Gutya ndakujyana, ntubizi sigani rwose. Gani rwose kabisa. Ariko uru rugari ubundi ntabwo rwaba rwarapfuye? Ripfa hehe? Aho uza ahantu nturutse Kimisagara nzamuka za Ndabona rero Nyamirambo. ryapfuye. Ripfa hehe? Ripfa hehe? Igare rizima. Mico. Meza sex aho ngaho mujyana. Sex ase ibikomeye. Ibiki se kandi? Aho mvuye ndakubwiriza ukuri wa mukobwa we. Ngambwira 1000 ndakujyana, imereza hano ngaho 1000 ewana siko gataje. Ndakoza ndongeraho 10 ni 210. Ehe. Uranshinyitse. Abako mwagiye mwubahana koko, eh? Igare nararitoye, uzi amafaranga nariguze? Uzi amafaranga nariguze? Ndongeraho. Uri kumfubya ubwiye. Okay, gira 700. Ndongeraho irindi 10, ureba angahe? 230. Kibi cyane igihe wakongera amafaranga. Okay, gira 5, gira 5. Okay, 5 mujyana. Hoya, ndashyiraho indi 10, ndashyiraho indi 20, 25. Uturuka he? Ubwo ni wowe wundi wanyacyonga kabisa, ni uri uwawe, ni uri uwawe. Niyo mpamvu mutanga uduceri, eh? Niyo mpamvu muduca, mwajya mudirekura amafaranga kutazayapfana. Wari kuya amafaranga. Umuhanda tukadutora. Abakobwa b'iki gihe kabisa. Wanze kurekura udu none uduceri. Kuko ari Bana. uduceri, ni uduceri nyine. Yazane nta nayafite. Imbere mu mufuka. Wamagaritse aha, ni amafaranga ufite twabipfa, ariko ndayafashe. Aya mafaranga ndi kwanga ubu ntihavamo irobo y'isukari koko ha. Amafaranga. None dore nimba ari aha nahakuzanye. Meza amafaranga yanjye cyangwa dore ngabe. Si ugataje se? Menya karabaye na karekare. Ngagira ukore mu mezi icyo. Dore ndakujyanye. So aho nakubwiye nzara. None ni Aha ntabwo ari ku gataje, ntabwo ari nagusabye ko Ni ku kazi. Iyi ni etaje umuzungu yiyubakiye. Bahita ku kuri gataje. wowe. Twakubahanye. Nanjye ndakubaha ari uko umpaye amafaranga yanjye yuzuye. Kuko aho nakubwiye nzara ntabwo ari wanjye. Nta rero umuntu akubita undi bakayobera umunyonzi yishe umuntu yamutetse. Bari kanemere ko ndi umuntu. Kanemere ko ndi umuntu. Umunyongo yakubise umuntu yamuteretse muri rigori bapfuye. 25 wayamaye nakigendera. Aho nakubwiye nzara ariko ntabwo ari wanjye. Si aha ngaha ku gataje. Ntabwo ari aho nakubwiye ko Twakubana. Kora muri iyo jipo yawe umwereze pesa zanjye. Nako nabirenze itaha. Nuko wambabaye. Utagira ngo uranyima amafaranga yanjye. Kari abanyonzi twagorewe. Ubwo nyine ubwo ugeze aho warangiza. Aho kugeza ni urameza amafaranga yanjye. Agiye akagira Ukagenda ubona amaguru. Kugeza inkoni yanjye. Meza amafaranga yanjye. Meza amafaranga yanjye. Meza amafaranga yanjye. Akakobwa b'iki baracyabaho ko ku mwana we. Nayako kujya kura mu mufuka wawe ndayagira. Sinkujyanye. Wanjyanye? Oh my God. Ntabwo ariho nagusabye Wambabariye injyana. ko. Wambabariye. Aho nagusabye injyana ntabwo ariho wanjyanye. Urashaka Sukari urashaka kuyinyima sha. Nawe iraguheza mu. Amafaranga yanjye kumvikanye. Twayumvikanye? Numvikanye nawe. Yumvikanye n'igare. Kaze ndabikwereka ndarikumotsa. Ya mafaranga. Ndakubwira ngo uzana amafaranga. Uyu muntu atabakoje y'inkoni se mugira ngo murumvuga. Akagabo k'amafuti gusa. Kamafuti kuri umugeri. Bize taekwondo hagana. Ngabanyaho umunwa. Muko ntabwo nyikwishyuje. Ubu niko wanyishyuzaga aho wari unjyanye na wahangije. Bitewe n'ukuntu mfana taekwondo n'umugeri unde kuri. Sha uragorora kabisa nagatora mama wishwe na rukara. Ewa akiranya nguye. Kabisa taekwondo urayizi akiri. Yafata kabisa. N'ayandi urayashaka. Akagabo k'amafuti gusa. Ko kagira amafuti ni nako kareshya. Kamaze no gufata amafuta Karamara gafite igare kamara y'umyangegeraho. Wari umunyo niko nawe. Turashize noneho. Kamara yumye. Ntari. Icyo nakubwira cyo Kabyuka inkuru mbi. uzambwiye. Urumva icyo nkubwira. Umugeri umubisi urahagije wagenda. Akubitwa n'inkuba y'amazi. Abagabo b'iki gihe ko bazakwemeza ra? Ndanaguhembye ugeze kunkubita ndanaguhemba ngaho igendere. Genda uhenge. Urakagenda koko Kuko se ndatinya kubisubiramo kagenda uhenge. Kukumvira mu gutwi hano sawa nayo mukuru uranyemeje nyine. N'amazi. Huye nawe bazakwemeza kandi njye wemeje gusa se abahungu bari K'amafuti gusa. oya namaze nawe. Nakuvuga ngo kamara yumye. Ese ntacyo nagusuzanye ko nadatukana. Umunyo koko. Kuko ngaho igendere nakundi. Ndagenda nyine. Wari uzi ko se ndagumana nawe wamunyura.